Ziba. Ceceka aho ngaho. Ceceka, ceceka. Agatsina ntikananyubaha. Ako nkubaha ubundi nagutumye aho uvuye, chérie. Nariya kuriga njyewe unzanira aho abantu badafite. Ubundi ndakubwira mereza uburasa na Colgate nigende. Nta soni. Uri no kunyereza Kandi ibyo wambereye. ukabyiranda. Colgate yanjye n'uburoso biri. Sibwo urumva nta soni ufite, wa kinyamwanda we? Uzajya ubyuka umbaza Colgate n'uburoso? Ahubwo si ubwo ujya wiborosa, mukobwa nkawe ugira umwanda? Nsubiza ibyo nkubajije. Colgate yanjye n'uburoso Ugira biri. umwanda. Nimba ikubwira ngo ugira umwanda, ubyumve. Ndamaze. Urumva nta soni ufite? Zikize. Mu gitondo cya kare kare utabyuka ngo ukubure, woze amasahane, Wowe se uri gukora iki? ugasanga ibintu byose nabirangije. Ese da, reka nkubaze, ubu umuhungu uzaza kugushaka we ntafite ibibazo? Aramaze. Urumva nta bwenge ufite wowe mu mutwe Nase wawe. ko wumva arazabaje Nta kunshaka, wowe soni. ufite ikihe kibazo? Wagiye wiyitaho, ntikijya gifura amashuka yacyo, usanga ibintu byose ndi kugifurira. We wagira isuku? Nzabifura utagihari. Umukobwa nkawe nta soni ufite. Nase urajya tubirwanire. Nakurangiye akazi, wanze kugakora, ahubwo ubyuka wicaye, nta n'ikintu n'iki na kimwe ukora, nta n'icyo umaze. Urumva koko wowe nkawe uzigeza kuki? Mbwiza ukuri, urumva uzigeza kuki, wa mukobwa we? Kandi turi kumwe. Umuntu nkawe, inkumi nkawe, naragutoje buri kintu cyose byarakunaniye. Nagutoje gukubura, ngutoza gukoropa, ngutoza gusasa, ngutoza buri kintu cyose, ariko byarakunaniye. Uragira ngo Nzabikora ariko. mbigenze nte? Cyakoze Nzabimenya. cyo njyewe ndumva umuhungu uzagutwara, umva, nawe nzamubwira ntutitoza, kuko buri kintu cyose nagiye nkushyira ku murongo, ngenda nguha amabwiriza, birakunanira, biranga. Aho bigeze ndarambiwe. Nzaba mbimenya, ariko ubundi igihe uba soni. wampere nsubiza ibyo nkubajije, ibindi Ngusubiza turabidiriganya. se iki? Ngusubiza iki? Ndayikoreye. Ubundi kuba wabikoze uburyo wawe nkorera. Colgate n'uburoso ndabyikoreye. Jya ubireka, nzabikora Inzu se ni byose. ntoya, niyo mpamvu rero ugira umwanda, uba utazi n'aho biri. Jya ugenda urebe ahantu mba nabishyize. Tubishyira nyine aho nabishyize, ureke kubyimura. Mbihashyira. Nose utabyima mba mbibuze? Urumva nta bwoba ufite Si ubundi wowe wowe. tuzatubyuka dutukana buri munsi. Urumva nta bwoba ufite? Jya ubyihora, nzabikora Nagutoje byose. ikintu kigendanye no gusenga, byarakunaniye. Senga, nsenga. Ahubwo ni ukwirirwa Wasigiye wasengeye wabonye. ugenda hirya no hino. Nabonye iki? Gusenga si byo Gusa wowe bitubeshejeho. ntugumiwe aha ngaha. Ntabwo ari byo bitubeshejeho. Ntugumiwe? Njyewe ngumirwa? Nta soni. Icyo nzi cyo ni uko Imana ishobora byose Izakubera umugabo iyo mwana izaturengera. wirirwa Gusa urwana. ndakomeza ngusengera kuko nta bwenge ufite. Ndamaze. Iyo uza kugira ubwenge, nawe hari ahantu uba wigejeje. Nka hehe ubwo? Nta soni Nka hehe? wowe. Wowe ugeze hehe? Buri kintu cyose nusanga nagikoze. Jya ugikora nyine. Singuhahira, Ese nuri mukuru singukora wawe, buri jya kimwe ubikora rero. cyose. Ah, wambwiye ko Colgate n'uburasubira, ubundi nkigendera. Ah, agasuzuguro kawe ndakarambiwe. Uzi igihe wampereye? Nta soni ufite, mbese nitamba ubundi wowe bite byawe? Uburasa na Colgate urabima cyangwa ntabwo ubima? Uburasa na Colgate urabima cyangwa ntabwo ubima? Ubundi njye wahere wabishyize he muri iyi nzu? Mereza uburasa na Colgate, nifite gahunda yo kugenda. Nta Mereza bwoba ibyo. ufite, nta soni ufite wowe, nta soni wowe. Ubundi njye kuba twahereye wamara uburasa na Wandusha Colgate. imbaraga wowe, wandusha imbaraga. Ni buryo nahoze nkubwira ibintu byinshi. Buriya turi gupanga iradiyo, nigeze nkubwira kuri wa musisita wa hariya haruguru. Ntabwo muzi uwo nguwo. Reba hariya kwa Gaspari, hano haruguru, hano ngaha, hano haruguru kwa Gaspari. Aho naho nzi, reka reka reka. Aha gutyo uzamutse, aha gutyo nyine uzamutse hano haruguru, mbega ku gipangu cy'intuza Ahubwo cy'ubururu. reka tuzagenda uhanyire. Reka mbega ntabonye umwana pe. Samu samu, wobwo umwana ubwo Buriya buriya wakunze reka ni mwiza nkubwire. cyangwa wowe washatse bya bindi usanga bidasobanutse? Ikibazo- Samu, ndakuzi. Ikibazo cyawe rero, uvanga inzoga n'urumogi, nicyo kibazo. Urumogi ruhe? Ntabwo ugiye uba ushobora Njyewe? kumva. Ndi kukubwira wa mwana umwe waba hano haruguru. Ntabwo Wa mwana muzi, arankunda. tuzagenda umunyereka, ntabwo muzi. Ikibazo cyawe ni uko uba wibereye mu nzagwa n'ibiki n'ibiki bindi biri aho. Ntabwo mperukayo. Yego. Habe mperukayo ageze nk'ibyumweru 2. Niwe rero- Ndarukumbuye. niwe rero none nahoze nkubwira va Eh. mu nzagwa, va mu nzagwa, twagiye. Ah, Urumva? eh, Niwe nahoze nabiretse. nkubwira rero. Eh. Uriya mwana yarankomye, uzi ko niyo ndyamye mpita mubona waraye mu nzozi? Ariko nanjye buriya wazanshakiye icyana buriya. Akahore wari kamanaye nyine, njye naza nkubwira, urumva? Nyamara ndishoboye. Ahubwo umva nkubwire. Ndishoboye. Diro mfite Mbwira, wa nta kintu kibazo. ubu njye nahise nanamukumbura byakabaye. Eh. Mu kanya ubu ngubu ngiye guhita njyayo, urumva? Mhm. Ngiye kujya kumureba. Eh. Ewa. Gusa wowe uze kuba hafi, urumva? Yego. Ndaza kugukora nkakubwira ibyo twavuganye wowe, naho ubundi wowe turize, uzamubona, uzamubona. Wowe undabure tugereyo ntari. Ikibazo cyawe ntabwo wemera mwana, uriya mwana afite gutya ibisusu. Ninsanga atari mwiza, mana yanjye, wabyumvishe? Umeze nka wundi nahoze mfite akancika. Ariko- Ninsanga atari mwiza ntabwo biri bu Ese urafata uriya wateye mu nzagwa ku buntu umugeranye n'uwo mwana? Ariko kuko umwana. Iwabo bariyubashye. Wa mugani Urumva, uriya namuguriye urwagwa rwa desi ahita abyemera. Uranyumvira cya kibazo cy'inzagwa nyine Eh. cy'abantu basore b'iki gihe. Ariko nizeye ko washatse umwana. Ah, se ntago nzi se. Ufite hano inyuma. Eh, ntago nzi. Ndakuzi. Urabizi njye ntago njya ndeba. Ariko uburyo ubivuga ufite confidence, ndakeka utarisondetse pe. Oya, kwisondeka byo ntago ari ngombwa, urumva? Ntago njye nakwisondeka. Ega njye ndi umusore papa. Urumva? Ndi umusore kandi ntago ndi mubi rwose. Si umwana. Noneho ikintu Ubwo cyangwa rero ngo uri mwiza niko ubizi rero. Ubundi ndakura mereza uburoso na korogate nigende. Nta soni. Uri no kunyereza Kanu ibyo wambereye. wambereye kabashe gahangare mukuru wako, urampangara. Urabona wowe wandusha amavi? Urabona wowe hari ikintu na kimwe wabasha kuba wantwara? Urumva ntabwo bufite. Mukuru wanjye Ahubwo se wowe wibonyemo iki? niba na rimwe nibwo unavugira kuri telefone, usibye Imana, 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 igihe uba wahere iyo Mana ubundi yaguhaye akazi. Uzayisengwa utakiyumva. Ujye usengera ni wowe ubishoboye, ni wowe ubishoboye. Urumva Kwirirwa ntabwo uvuga bufite. iyo Mana yawe uzayisenge kuko ari wowe ubishoboye. Ye baba we, ndaje ngo usengere uzaca bugufi. Ayo makare n'amarere ufite. Isengere, Umva, isengere. azaca bugufi, uzaca Umusatsi w'inzu imvi Urumva nta udakuze. soni ufite Isengere wowe. nawe banza ubone umugabo uve muri Hanyuma ubu kuba ugeze ahangaha ni iki? Si amasengesho yawe? Yawe. Yaba wari uzi ko ari Ariko amasengesho uraseka. yanjye. Wowe. Nta soni, niyo yagutunze. Iyo aba atari yagutunze, dore ibintu bigera ahangaha. Nta soni. Wose ko Wowe ntayifite. uranga gusenga. Wose ko ntayifite. Ahubwo ukirirwa wifata ukundi kuntu. Ese ninde wakurera nkawe? Ndamaze. Nta muntu n'uyu nguyu ushobora kuba Ndamaze, yakurera. zibaho ngaho. Kubera umwanda wawe. Ndakwiyamye. Ugira umwanda. Mwese murasaba Ubu kagate utabyuka ngo nigendere. akubure ahangaha. Wowe sigara Ubu uyikora kuko ari wowe utafura ubishoboye. ugenda. Ahubwo Mwese aba ashaka kugira ngo yirirwe azerera gusa. Ese abantu bo bakwakira ubu bavuga ngo ikiraha? Ariko abadayimoni wabyukanye ni bwoko. Ariko abadayimoni, Umva, nta urame soni. ibyanjye, urame ibyanjye. Cyakoze cyo kuyagashya. Akiza. Ndaze ngusengera Wowe agakiza kagumemo, wowe ukakire mu udashoboye, izina njyewe rya ungeze. Yesu, kuko birakurangiranye. Ese ubundi urasa nka Birakurangiranye. urasa nk'umuntu ufite agakiza wowe. Nitambuye. Urame ibyanjye, urame ibyanjye. Ya, nibyo bintu naza nkubwira rero. Uriya mwana, urumva, njye gutya naramubonye, ibintu nakubwiraga, urumva, ni gutya no mu nzozi mpita mubona none afite ikintu cyitwa ikibero. Ibyo nanjye nibyo nikundira rero, ibintu bijyanye Do, n'ibibero. agenda gutya yikaraga. Njye none naramubonye, urumva, mpita mvivura nabatiye wana njyewe saa nono n'indege yahagendera. Akira mfasha gutya wowe. Uzi ibintu ahubwo wowe urimo no kuntinza, urimo kuntinza. Reka njye kumureba, turaza kuvugana. Igendere muri izo nzagwa zawe. Reka nigendere, n'ubundi nari mfite icyaka n'ubundi reka nigendere. Ntacyo. Ntari. Ntari wowe. Hano se Hi babe. Wow. Neza bite? Ambisheri. Waramutse. Neza se. Mumeze neza. Kabisa. None se Sawa. ntabwo ukomeje kunyanga rero? Oya, sinabwo nakwanga. Siri Karibu mu rugo. mu nzu. Wapi, saburetse ariko. Cyangwa ino. Mu rugo se nabaye? Oya, nta muntu uhari. None se Ariko se ubundi utinya abantu? Oya, buriya abantu, iyo hari abantu benshi, buriya hari igihe umuntu aba atamenyereye ahantu, ariko iyo hari abantu benshi Urakeye. Urabibona nawe, ewa, izi ni imbaraga Usa z'ifaranga. neza. Nawe nanagukumbuye. Ah, nabirenze sha, nabirenze. Ngwino shuma. Zaburetse. None se umeze Ufite ikihe kibazo? Bo, urumva, nari nje hano ngaha, ewa, nari ngukumbe byatari. Hanyuma? Hmm? Hanyuma. None kuri kwanga kuza mu nzu. Eh, ndi hafi, ndi hafi. Usubije nk'umuntu uhumbuye koko. Ese nawe ikibazo cyawe, nimugoroba nanaguhamagaye, urumva, wanga no kumfata. Ntabwo nagufashe, mukuru wanjye yari aha, niwe wari uyifite. Ngabo none se ubu nganyumvira? Aba yabigize Se intambara cyangwa- ariko nyine noneho ntawe uhari, ngwino. Shungwa ino mu nzu nuko. Wana, tugere turebe ibyo ari byo. Umeze ute? Neza kabisa. Urumva umeze neza? Sha, byatari nyine, tunari ngukumbuye. Yego se. Eh, wana. Akoshe nawe usigaye umbeshya. Ubu se waje nk'umuntu uhumbuye koko. Ese niwe se ubu nakubeshyeye kandi? Si ubundi umuntu nkawe watinya abantu. Oya, ariko urumva kuba tuba tutaramenyereye kuba ahantu hari abantu benshi, imana birajena. Iwanyu Rero urabona nka hano ngaho aba ari no mu Nese rugo ubu tuvuge iwanyu. ko iwanyu no mu gipangu nta bantu baba baharira? Oya, Ku buryo ugira isoni kumva ko nta muntu wasanga ahantu. Oya, kuba baba bahari, ariko nyine ntabwo njya nkunda guhuza n'abantu cyane. None se n'ubundi ko ari we nanije kureba. Okay, nta kibazo. Umeze ute se? Sha, meze neza. Ndumva ibintu byose ari amahoro tu. Okay. Amashuri se warayaritse? Ntabwo nayaretse. Nubwo uyu munsi niriwe mu rugo ko wari kuza kunsura, ariko ntabwo naretse ishuri. Ejo bundi nari naguhamagaye, nimero yawe bakompoza yarananiye byatari. Umva, hano mfite sisiteri afunga umutwe. Reka reka. Ntabwo wabyumva. Bite se wa musore? Yani sawa. Amakuru ki? Ni meza. Wadusuye se? Yana twari tubagendereye. Ko tutabamenye se? Muri bande? Njye Ni chéri wanjye. Ni chéri wawe? Niko wa musore we? Yego. Kugushije ishyano. Jesus! Sha umva, ngira ibanga, ariko uyu mukobwa Se wowe ni ahantu wamvuga agira neza? umwanda mubi. Ubu ni ahantu wamvuga neza, nicyo Kuki kikuzanye. kuki utitegereje ngo Iyo urebe? uguma aho wari uri. Kuki utitegereje ngo urebe? Oya, ariko ngenzi njye nta kibazo Ndi mukuru we, ariko ndabivuze. Iyo ubona umukobwa muzima, ntashobora gusasa, ntashobora koza amasahane, ntashobora nawe ubwe kwiyoza, usanga banuka igikara. Igiki? Nta Niko n'isoni wa ugira musore rero. we. Ubwo urumva ntabwo Ndakwiyamye, ndakwiyamye, subira aho wari uri. Njyewe masubira? Hehe, ndishyurira we. Chéri, uzi Ndishyura. Yaragumiwe ubu. Ubu Twarumiwe. uyu mukobwa uramutwara Ubu afite mukuru. ngo azakumarire Afite mukuru wazago. Umukobwa utarangira akazi ngo azakore, uyu uramujyana hehe koko? Umukobwa utabwira gusenga ngo azasenge, uyu nk'uyu uramutwara Chéri wanjye umujyana ko hehe? yaje kunsura, Kugurishije ibyo byose ishyano. arabigusabye. Cyangwa se cya musore, niba uje kumuhana wenda ngo umwigishe, ça va. Urumva koko uri kubitekerezaho ibi ngibi by'uyu mukobwa wacu? Ariko urukundo ni impumyi koko. Ubu waritegereje urareba. Ariko se igihe wahereye uvuga ubona nacecetse, wagize ngo ni ukukubaha? Si ubwo nareka kubivuga? Ndavuze ngo nkurikije va hano. N'umwanda wawe Va ugira. hano muri salon ugende. Ntago Ntabwo nareka. ko afite mukuru we. Ese Nzaguha najya? pasi, ariko watura. Uyu urumva najyayo? Kuko wagumiwe rero, urumva Nkora ufushye. buri kintu cyose, Nunandukanye nawe warangiza se urishima? ngo ngende nta Urishima? soni. Oya, urishima none nunandukanye nawe? Urabanza wisubireho. Ntuzi aho byahereye. Urisubiraho. Uraje gutyo gusa, uje Nta soni kwigotomana wowe. nanjye. Utagira ngo ni kare cya gihe washatse kunkubita ukandenza amata. Nanjye tubyiboneye bya kare, byarangiye. Nta Byarangiye soni. bya kare. Nase n'ubu urashaka ko turwanira Ntabwo ahantu? byakunda. Wajya Mwana wiyubaha, nawe si iki? wajya umenya ko Ahubwo se wagiye unyubaha ko ndi mukuru? Ziba. Here. Ceceka aho ngaho. Ceceka, ceceka. Agatsina nikananyubaha. Ako nkubaha, ubundi nagutumye Nta aho uvuye soni. Chéri, nariya kunagiye. Reka njyewe unzanira aho abantu badafite.